Ahagana saa 11 n'igice za nimugoroba nibwo mu murenge wa by'Imana mu karere ka Ruhango humvikanye impanuka idasanzwe y'umukecuru witwaga Mukamazera Marita ngo wagonzwe n'imodoka maze ngo bikarangira hasize ubuzima. Bamwe mu baturage baganiraga na BTN TV bavuga yuko ngo impanuka yabaye ku buryo bukomeye cyane bitewe n'uko ngo iyi modoka yagonze uyu mukecuru ubundi ngo ikazi mukurubana kugeza ubwo ngo yamukuye mu kagari ka Muhororo maze ngo ikamukurubana muri kaburimbo ngo ikamugeza mu kagari ka Kirengere. Aba baturage bavuga yuko ngo nubwo hari mu mvura idasanzwe ariko ngo wababajwe n'ibyo umushoferi wagonze uyu mukecuru yakoze bitewe n'uko ngo yaje akurura uyu murambo nyuma ariko ngo akaza kuwukura mu mapine y'imodoka ubundi ngo agasubira mu modoka maze ngo gati umuramba akigendera. Ni mutwa yubishije. Imvura ihise. Nuko bavuze ngo imodoka yaje kurura umuntu ngo yamugonze. Yaje mukurura ubundi. Imodoka. Yamugonze ngo isimukurura mu ipi. Imutakwabyembe. Imaze kuza imukurura imuta ahantu bita kwa Bonaventure. Niho yamujugunye. Yari umugore yarinde. Yari mama w'umukecuru wari ushaje ariko ntabwo arashaje cyane. Nuko rero polisi niho yaje imusanga. Bamworosa nyine basanze yambaye ubusa. Bamworosa agatenge ngo bari batoraguye ke imvura yari yashwanyaguje. Birengeje ukwemera nk'umuntu w'ikiremwa muntu. Kuko sinibaza kuva hikarama kugera hano Kirengeri ko atumvise ko iyo pine yafashe umuntu. Kuki yabimenye ageze hano? Si ikibazo. Noneho arangiza namukuyemo ntiyahagarara. Arikomereza. Arikomereza. Uwayibonye aturutse kuri sitasiyo niwe wavuze ati imodoka imwe. Ni ikamyo, imodoka ihamushyize ni ikamyo kandi nzeye. Abaturage bavuga ko ngo baje kumenya plaque z'iyi modoka ubundi ngo yibwira inzego z'umutekano. Amakuru ngo nuko baje kumenya yuko ngo yaje gufatirwa ageze mu karere ka Nyanza. Aba baturage bavuga ko ngo iby'umushoferi yakoze biri mu bunyamaswa bukomeye cyane. Kubona ngo agonga umuntu ubundi ngo akamukurubana muri kaburimbo yagira hihishe ngo akaza kumukuramo akongera katsi imodoka akagenda. Bavuga ko ngo ibyo yakoze yagakwiye kubihanirwa n'amategeko cyangwa se ngo akamburwa ibyangombwa bye bitewe n'uko ngo ibyo yakoze birimo ubugome bukabije cyane. Bakomeza bavuga ko inzego z'umutekano wo mu muhanda zahise zihagera maze ngo bakihagera basanga nyakwigendera Mukamazera Marita yamaze kwitaba Imana. Dore ko ngo n'umurambo we wari wangiritse bitewe n'uko ngo iyi modoka yagiye mukurubana muri kaburimbo yewe ngo nta n'umwenda n'umwe yari yambaye. Yakagombye kubanza akareba niba ari umuntu cyangwa niba ari itungo naryo rifite uburenganzira. Ariko uburyo yakosheje ni uko yagonze ntakurikira icyo agonze ngo akirebe. Ahubwo we yabyirengagije yuko yagonze ashaka kugira ngo ajijishe ajye gusiga umuntu wenda aho batamubonye. Arangije amaze kumubona yindi kosa twamuhanira kugira ngo bibere n'abandi bashoferi urugero ko umuntu agomba kumenya ikirenga uburenganzira bwe. Uwo muntu mwakagombye kumuhana bikabera n'abandi bashoferi urugero bakabibona yuko niba ayo makosa bayagize ari impanuka koko. Umvaga no mushoferi rwose bamwambura premier kuko rwose birakabije pe. Aho umuntu agonga ikintu akumva mu ipine cyafashe nabashe kuruhagarara ngo arebe byibura n'icyo agonda icyo ari cyo rwose birakabije. Rwose birakabije pe. Ibi ni ukuvuga ngo yarengeje nyine yakoze nk'aho atari ikiremwa muntu perimeye bakayimwaka. Kubera iki? Akava ku kazi kuko arakora ibintu bibi cyane kuko iyo si igisidanti izindi njye nshingiye ahantu yagenze uko hangana mu ipima kugeza ubwo umubyeyi imyenda imushyiraho kugeza ubwo umubiri umushyiraho kugeza ubwo imyenda imushyiraho n'umubiri ubwo n'umubiri waponyotse niko numvise njye sinahageze nirinze kuhagera. Mutabazi Patrick ni umunyamabanga nshingabikorwa w'umurenge wa by'Imana ku murongo wa telefone agana na BTN TV we yaje guhakana aya makuru avuga yuko ngo iyi modoka itigeze ikurubana nyakwigendera ngo imugeze mu kagari ka Kirengeri ahubwo akavuga yuko ngo iyi mpanuka yabereye mu mudugudu wa Rusororo bitewe n'uko ngo uyu mukecuru hari undi mugenzi we yari yagiye gusura iyi modoka ngo yaje kumugongera mu mudugudu wa Rusororo.
Uyu muyobozi avuga ko ngo nubwo uyu mushoferi yaje gucika gahunga, amakuru ngo yaje kumenya nuko ngo yaje gufatirwa mu karere ka Nyanza ngo kugeza kuri ubu akaba yashyikirijwe urwego rw'ubugenzacyaha RIB rukorera mu karere ka Ruhango. Oya, imodoka ya mugonze yagongewe mu kagari ka Kirengeri kuri no muhanda munini wa kaburimbo. Yego. Umudugudu wa Rusororo. Hari masaha nimugoroba bishira mu masaha 12. Yego. Ngo hari mu mvura nyinshi nibwo bikekwa ko yagonze uwo muntu. Yego. Ariko imodoka ya mugonze ntabwo yahise iboneka ako kanya, nubwo amakuru twaze guhabwa nyuma yagaragaza ko yafatiwe mu bice bya Nyanza. Yego. Wagonzwe n'umu mama uri mu kigero cy'imyaka 50 witwa Mukamazera Marita. Yakomokaga he? Yakomokaga mu mudugudu wa Nyamiseke mu kagari ka Muhororo. Banza ari ibyo barimo guhuza kuko aho ntiyari iwabo, yari yagiye gusurana, yari arimo ataha. Byenda amakuru menshi yaza gutangwa n'inzego za polisi, ariko mu makuru make mfite nuko yaba yafatiwe mu bice bya Nyanza. Akaba yashyikirijwe n'ubundi RIB station ya Ruhango. Nyakwigendera Mukamazera Marita yakomokaga mu murenge wa Byimana mu kagari ka Muhororo mu mudugudu wa Nyamiseke, ariko umurambo we waje kubonekera mu mudugudu wa Rusororo uhereye mu kagari ka Kirengeri. Kugeza aya magingo umurambo wa nyakwigendera waje kugezwa ku bitaro bya Kabgayi, ariko nyuma uyu munsi waje gushyingurwa. Nyakwigendera, Imana imwakire mu bayo. Iyi ni BTN TV, nge ndi Mahoro Samsoni. Aha ndi mu kagari ka Kirengeri, ndi mu murenge wa Byimana mu karere ka Ruhango. Iyi manuka yabereye mu muhanda Kigali Gatuna hazwi ku magaraje mu murenge wa Gatsata. Abayibonye bavuga ko yatewe na moto yari ifite plaque RAF005J, ngaho yari irimo kuva Nyabugogo yerekeza mu bice bya Karuruma ngigahita katana umuvuduko ikagonga yavaga Karuruma rihetse umugenzi. Yari ifite plaque RG5992Q. umugenzi wari uri kuri iyi moto agakomereka n'umumotari wari uyitwaye, nawe uyu wavaga Nyabugogo we agasa nk'ashizeho umwuka, kuko ubwo twahageraga twasanze barimo kumuhungiza. Ababonye iby'iyi mpanuka umva uko babitangaza. Uko impanuka igenze, gerende hari kuri kano ka etaje kwa kurya hano, hari umumotari ari kuva mu iki cyerekezo kiva Nyabugogo undava hari haruguru ku Kagera, uwavaga hano hirya akata asa nk'aho agaruka Nyabugogo, uwavaga hirya hari ku Kagera araza baragongana, twari hano hakurya natwe tuza duhuruye nk'abandi. Yari adeviye umuhanda bashaka kumwinjirana, barangije baragongana, natwe tuza tuje gutabara nk'abandi bose. Rwose ukuntu tubibonye biratunguye cyane. Tubonya n'impanuka nyine isubira hano birababaje. Nicyo navuga. Ukuntu bari kwambukiranya imihanda polisi ntizibikurikirane neza, zikomeza zibikurikirane, birababaje. Ubundi ukuntu ibintu bigenze, uwamanuka gutya ava hariya Nyabugogo n'uwavaga hariya ku Kagera, uwavaga Nyabugogo gutya arakase uva ku Kagera baraje ahita mugongwa ahita mugonga nyine ahita muca hejuru. Uwavaga Nyabugogo we akasitarebye, kandi uwavaga hepfo nawe ntabwo yari yarebye. Abaturage bongeye gushyira amajwi yabo hejuru basaba ko uyu muhanda Kigali Gatuna ngo kuva wakwagurwa nta tugabanya mu buduko, ibizwi mu ndimi z'amahanga nka dodani byigizwe bishyirwamo, ndetse ngo na kamera zirimo akaba ari ngerere, aricyo gituma impanuka zikunze no guhitana ubuzima bw'abantu ziyongera umunsi ku wundi muri uyu muhanda. Bakitsa basaba ko inzego zitandukanye zakwiye kuri iki kibazo uyu muhanda ukaba washyirwamo tutugabanya muvuduko. Niko bimeze, akombye gushyirwamo dodani kugira ngo impanuka wenda zigabanuke. Hano rero kubera ubwinshi bw'ibinyabiziga hakagombye ubundi kujyamo dodani ahangaha, kuko irakwira, urabona amagaraje n'abaturage baba bagenda hano n'ubwinshi bw'ibinyabiziga, nubwo umuhanda wongerewe ariko hakwiye kujyamo amadodani hano. Dodani irakwiye kabisa, kubera ko hano hakunda kuba impanuka nyinshi cyane. Dodani irakwiye. Ngo mwababajwe n'uko ambulance mwayihamagaye ariko hakaba hashize igihe kingana n'isaha itaraza, byaba ari byo?
Birababaje kabisa kuba twese duhamagara impanuka ikiba ko kanya ariko ikabitaraza kugezana nano masa. Kuri iki kibazo twagerageje kuvugana n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Gatsata ntiyabasha kuboneka, ariko mu gihe gitambutse yari yaganiriye natwe avuga ko bagiye kuganira n'inzego zirebwa n'iki kibazo hakabashyirwamo Dodan. Ndiyo manuka ntabwo nari nabimenya, ariko turaza kusuzuma turebe niba koko izo Dodan zikeneye dufatanyije n'inzego za traffic zibishinzwe kugira ngo bikorerwe ubuvugizi zishyirwemo. Ese ku kibazo cy'amakamera make ndetse no kuba hadashyirwa mu tugabanya muvuduko, ibi byo polisi bivuga iki? Ubwo twavuganaga n'umuvugizi wa polisi SSP Irere Irene, nawe yari yashimangiye ko hari ikigiye gukorwa nyuma yo kuganira n'inzego hakagira ibyo abaturage bifuza byashyirwa ku murongo. Byo bavuga yuko wenda kamera zitaraba nyinshi mu muhanda birashoboka, byose bigenda nyine biterwa n'ubushobozi uko bubonetse. Ibindi by'uko hajya mu Dodane buriya twakora inzego zishinzwe iby'imihanda gushyiraho ibyapa n'ibimenyetso byo mu muhanda kugira ngo harebwe mu by'ukuri niba aho hantu mvuga afite ikibazo uburyo byaba bikwiye ko bihari. Ku ruhande rw'abaturage bavuga ko mu gihe inzego zitari zicara ngo zibe zavugutira umuti kino kibazo cy'uyu muhanda Kigali Gatuna, impanuka zitashobora kuzagabanyuka ndetse n'ubuzima bw'abatari bake bukazakomeza kuhatakarira, ibyo basaba ko mu gihe babonye igikorwa nk'iki cy'iterambere cyakagombye no kubungabunga ubuzima bw'abahagenda mu rwego rwo kugira ngo iterambere rigere kuri buri wese. BTN TV mu mujyi wa Kigali, Ndindahiro Valensi Papa.